Yes, ni Paradizo TV, twarabihaye, twarabiyemeje, kandi koko ntago tuzigera tubatenguha. Nta yindi nkuru irimo iravugwa ku mbuga nkoranyambaga nuko Phil Peter ari mu rukundo na Marina. Nibyo rero tugiye kurebera hamwe mu buryo burambuye. Niba utarakora subscribe, ya, urimo uracikwa. Kora subscribe, ukore no ku nzogera iri ku ruhande, kugira ngo utazajya ucikwa n'ibyiza byinshi tugenda tukugezaho. Phil Peter rero, nyuma y'uko agiye ahisha igihe kirekire, atagaragariza umukunzi we Abanyarwanda, ubu noneho byashize biramenyekana. Phil Peter yagiye adakunda gushyira ubuzima bwe hanze, ariko ubu tuvuganira nuko we na Marina babishyize ku rundi rwego. Inshuti ya hafi ya Phil Peter, nashatse kuvuga izina, yatubwiye yuko rwose we na Marina basigaye bagenda agatoki ku kandi, aho Phil Peter agiye kudija baba bari kumwe, ndetse aho agiye mu birori bitandukanye nko ku MCinga, bakunda kuba bari kumwe bafatanye agatoki ku kandi. Ndetse yatubwiye yuko bakunda gusohokana cyane. Ibi bije nyuma yuko bakoranye ziriya ndirimbo, kuko ubwa mbere bakorana iriya ndirimbo bakoranye bitaga Bimame, ndetse n'iriya bakoranye Agafoto. Ni izo ndirimbo nizo zagiye zizamura amarangamutima yabo, bityo batangira kugenda biyumvanamo mu buryo budasanzwe. No muri shooting y'iriya ndirimbo Agafoto, wabonaga barebana akana rwose, barebana urukundo rudasanzwe. Ni nyuma y'uko Marina, umukunzi we, uwahoze ari umukunzi we, yasubiye hanze mu Bubiligi aho yabaga. Marina rero asigara ari wenyine. Ni kubw'iyo mpamvu rero akaba nawe rwose yabyemeje, abishyira ku rundi rwego. Ndetse iyo nshuti ya hafi ya Phil Peter yatubwiye yuko rwose ibintu bimeze neza, ndetse mu minsi iri imbere ushobora gusanga ubukwe bwabo bugiye kuba mu gihe kidatinze rwose. Paradizo TV rero tuba tubagezaho amakuru atariho ivumbi. Phil Peter ni umwe mu ba MC, ndetse akaba n'umu DJ, ndetse akaba akora n'ubunyamakuru, ndetse akaba yarinjiye no mu bintu bya muzika cyane. Ni umwe mu ba DJ cyangwa se abanyamakuru bafite agatubutse, bafite agafaranga rwose. Phil Peter rero akaba kandi ari umwe mu bashyushyarugamba hano mu Rwanda badasanzwe, akaba kandi afite channel bita The Choice Live, aho yahoze akorana na Emirene, nawe wamaze gukora channel ye bita MI Empire. Ubwo rero Phil Peter ubu ngubu akaba rwose ari umwe mu bantu bafite channel ziza mu za mbere zikurikirwa cyane, aho afite aba subscribe bamukurikira bagera bari hafi neza 500,000. Akaba afite n'indi channel ashyiraho ibintu bijyanye n'imiziki. Marina rero nawe uri mu rukundo na Phil Peter, nawe ni umuhanzikazi rwose tubara nka queen, ni nka queen. Mu Banyarwandakazi baririmba, kuko nawe aza mu bakobwa bafite ijwi ryiza ndetse bafite igikundiro. Marina akaba kandi nawe ari umwe mu bakobwa rwose b'ikimero. Nkeka yuko Phil Peter yahisemo neza. Ni umukobwa rwose wifuzwa n'abasore benshi, ndetse ubu abasore benshi bababaye bamaze kumenya yuko umutima we wigaruriwe na Phil Peter, aho bavuze bati: "Aramudutwaye, aramujyanye." Phil Peter rero na Marina tubifurije kugira urukundo rwiza, urukundo rutarimo agatotsi, ndetse bakume rwose babitwereke neza. Marina rero ni umwe mu muhanzi, ni umuhanzi kazi ubarizwa muri label ya The Mane. The Mane murayizi, ya managinze Jay Polly, Jay Polly watuvuyemo, RIP Jay Polly, ndetse imanaginga n'uwo bita Safi, nawe wamaze gutandukana nayo. Yamanaginze n'undi musani bita Yuhi, ariko nawe bamaranye igihe gitoya. Urebye Marina rero akaba nawe yarashyizwe kuri cya gitaramo gitegerejwe na benshi, cya gitaramo gitegerejwe na benshi cya The Ben, kizaba mu mpeshyi, mu kwezi kwa 8. Marina nawe akaba azagaragara muri icyo gitaramo cy'imbaturamugabo kizaba kidasanzwe. Phil Peter rero ntacyo arabitangaza, ariko ntacyo aratangaza kuri ayo makuru, ndetse na Marina urebye ku ma Instagram yabo ntabwo barabishyira ahagaragara, ariko muraje gatoya mubirebe. Bari mu rukundo rwa rundi rudasanzwe. Ayo ni amakuru Paradizo TV iba yagiye ibashakiramo ndani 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 kabisa, tubabwira uburyo abasitari baba babayeho. Phil Peter rero, nk'uko nabivuze ntangira kino kiganiro, ntabwo ari umuntu ukunda gushyira ubuzima bwe hanze, ariko hari inshuti ze, inshuti ye ya hafi yatubwiye yuko rwose we na Marina urukundo ruri kubatwara nk'abamarayika batoya. Ubwo rero urumva ko ibintu byageze ku rundi rwego. Reka rero tubifurize kugira gukomeza bagira bakundana neza. Urukundo rwabo tubifurije ko rwazagira amahoro cyangwa se amahirwe, bakatwereka n'ubukwe vuba hano. Ni Paradizo TV, twarabiyemeje, twarabihaye, kandi koko ntabwo tuzigera tubatenguha n'umunsi n'umwe. Niba utarakora subscribe, uzajya ucikwa n'izi nkuru ziba zigezweho. Phil Peter rero arashyize, abishyize hanze, arashize, yemeye umwana Marina. Reka rero tubareke. Gusa ushobora kuduha comment, ukatubwira ibitekerezo byawe, ariko kora na subscribe kugira ngo ibintu bigume bigenda neza. Muhorana nande? Na Bukalifu. Reka tubonane ubutaha. Urukundo rwanjye, na wundi nshaka, rukundo rw'ukuri, rukundo rw'ukuri, urukundo rw'ukuri, na wundi nshaka.